umurama uvamo imboga ubusanzwe ubara akantu gato cyane bibafashe mu ntoki, ariko iyo bawuteye basarura byinshi birinze mu ntoki. Habameshe Jean Marie Vianney umwagoronomi agakora no mu kigo gicuruza iyi mirama kizwi nka Sozo, avuga ko bafata umwanya wabo bagahinga ngo suko hanini babagambiriye gusarura, ahubwo ngo baba bagira ngo bereke uje kugura umurama umusaruro uturuka kuri uwo murama yifuza. Ibi ngo birabafasha kuko iyo umuhinzi awujyanye abasabwa imbaraga zo kuwitaho gusa kuko aba yizeye neza ko azasarura. Imirama yazo turayifite kandi abahinzi batangiye kugura barimo barayigura neza, nta kibazo turabona bigenda. Ni ukuvuga ko rero iyo babibonye gutyo barabyishimira kuruta uko yajya kugura umurama abaririza ngo murampuyu atarabona aho weze bwa mbere agahinga ari ibintu atazi. Uro babihinga bamaze kubibona banabireba koko n'ukuntu byera. Tushyiramo akarima shuri tugafatanya ibyo badusaba tukabibakorera, natwe tubasaba bakabikora, kuko kenshi na kenshi tuba twasaba gukurikirana guhindura imyumvire muri make. Inama abahinzi b'imboga bagirwa n'uyu mwagoronome ubifitemo uburambe ngo nuko bagomba kurenga guhingira udusoko duto cyane. Ibi ngo birahindisha kuko usanga mu isoko riciriritse hari abatinya kugura umusaruro mwinshi kandi mwiza, mu gihe nanone abashaka byinshi babuze ubibaha. Ngo hari ingero nyinshi z'abahinze byinshi bakabona isoko mu gihe uwahinze duke yaribuze. Ibintu bisa n'ibigoye kubyumva. Akeza amashu 20, ishu rimwe ripima ibiro 10, akunda kubura isoko kuko iyo yajyanye mu isoko ageramo agasanga akajyana mu isoko riciriritse agasanga wa muturage wo hasi ntashaka kugura ishu ry'ibiro 10, arishakira kamwe k'ibiro 2 karagura 200. Mu gihe muri hoteli cyangwa se mu mashuri cyangwa mu bigo bya gisirikare bo babuze imboga kandi bo bashobora kwemera kubigura ku biro bagapima ku kiro, wenda ikiro nubwo bakibarira 100 ishu ryaba ari 1000. Mu gihe kaka kuko agashu gatoya kagura nka 300 kandi gafite ibiro 2, urumva ikiraba nk'iry'itanu. Urumva rero iyo yahinze dukeya ntiyajya gushaka isoko hahandi, kandi no mu isoko umuturage aba yishakira ka kandi ka make. Bivuze ngo rero abashoramari mu gihe umwe atabishoboye ku giti cye yakumbira muri koperative. Ikindi abahinzi ngo bagomba kwikuramo ni ukuvuga ko imbuto ihinze. Ikindi kibazo gikunda kugaragazwa n'abahinzi ariko ku bw'uyu mwagoronomi ngo nta muhinzi ukwiriye kuvuga ko imbuto ihinze mu gihe itanga umusaruro. Umva uko abisobanura. Guhinga ikiro cyaguze 13,000 kikaba cyakoramo 300,000. Kigira udushyimbo dukeya tuba turimo ari twinshi kandi urasoroma bikamara igihe. Ni ukuvuga rero ngo iyo tuvuga ngo guhenda, kenshi na kenshi umuntu ahendwa iyo yarumbije. Ngira ngo wenda natanga nk'urugero nk'abahinzi muri rusange, nko iyo ibishyimbo byeze ikiro kiba kigura 300,000, ariko kujya kugura imbuto tugiye guhinga ikiro kiba kigeze ku 1,000. Rero iyo ntago bavuga ngo kuki ngo cyagiye byagoraga 300,000 ngo bikaba biguraye. Imbuto nziza igihe cyose nubwo ibidahenze cyane ariko ntabwo igura nk'imbuto mbi cyangwa se ngo igure nk'ibindi bintu bisanzwe. Ariko iyo uguze imbuto ubara guhendwa iyo ubona nta musaruro uzayibonaho ushimishije. Ubuhinzi bw'imboga bukangurirwa abaturage. Inzego z'ubuyobozi zivuga ko ibi bigabanya ikibazo cy'imirire mibi nk'ikibangamiye iterambere. Yewe here na gahunda ya Leta y'uturima tw'igikoni usanga twiganjemo imboga. Nyamara izi imboga zikenewe mu ngeri zose abaturage ntibarihaza ngo babone no gusagurira isoko. Bisaba imbaraga nyinshi mu kubyitabira kuko abamaze kuzihinga ku bwinshi nabo bavuga ko batigeze babura isoko. Bivuze ko imboga zishyizwemo imbaraga nk'ibindi bihingwa hari byinshi zakemura cyane ko zitanasaba ubutaka bunini cyane. Fulgence Akizwera, Royal TV.